Tugomba gushaka amaso y'Imana, tugomba kwizera Imana, tugomba gusenga Imana ku wa kabiri, ku wa kane, ku wa gatanu, mu rugo iwacu, mu kazi kacu, kugeza umuseke wacu utambitse, kugeza ibintu bikoretse. Umuntu niwe wiha agaciro. Nutiha agaciro, abadayimoni bazagusuzugura, bazagukeneka. Hagarara nk'umwana w'Imana, kora nk'umwana w'Imana, vuga nk'umwana w'Imana, ubaha amahame y'ubwami, nayo aragukorera mu izina rya Yesu. Ntabwo tugomba gukinisha ibintu byose ngo ni ibisanzwe. Ntabwo biba bisanzwe mu isi y'umwuka. Ntugakine n'ibintu ngo birasanzwe. Urarose ibintu bibi ngo nta kundi uri kurya. Oya, mugomba kuba, dore iyo bavuga ngo turi mu isi, dufashe mu ntambara, ugomba kurwana kugeza aho uzanesha. Ibahoka iyo ryabonetse, ikintu uragisezera.